Mulongo mbona we songa libala uboyeye. Mbona wewo Ese ninde unyoheje message? Yewe, ndawasanga nawe agiye kumbwira ati reba kuri MoMo yaje. Chéri, sohoka ujye muri toilette ngo usangemo, kuko umugore yigize akarakajya. Songa libala uboyeye. Azakirukanye kweli rwa runtu. Ize ni iya MoMo, banyihereye n'udufaranga, none ngo sohoka ujye muri toilette ngo usangemo, kuko umugore yigize akarakajya. Songa libala uboyeye. Azamwirukanye kweli. Rwa runtu arutunze ngo rumumarire iki? Mu by'ukuri yamwirukanye. Bareka ngende ahubwo. Reka ngende tunge muri douche, ko se we ntiyanadomoka ngo asange muri ghetto yanjye. Buri gihe ni ibintu ku ibanga tu, mu madushe, mu matu. Ah, ibi nabyo ndabirambiwe. Njye ndaza kumubwira muri douche, ntiyakwidomoka ngo ansange muri ghetto, tubikwakwanye vuba. Mbona we songa libala. N'abantu. Wajya wizera umuntu, ubu ni ngombwa ngo njye muri douche mpagaze hejuru? Ugende uzi ubusambanyi bwawe. Ubusambanyi bwanjye si Shaka ngaha, shaka kurwana. Reka nkubwire, nawe wajya wubaha umugabo. Ubu nzajya njya kunywa umperekeze, njya kunyara umperekeze, njye koga umperekeze. Kandi reka nkubwize ukuri, umaze kwigira inshinzi, maze ndaza kugukora mu kanwa. Ni ngombwa ngo njye koga umperekeze, njye kunywa umperekeze? Fata ibase tugiye. Singiye, reka ngende noge maze ndebe wawe wajya unyizera, mugore mwiza. Usambana. Nukuri ndagukunda, sibyo? Nanjye nagukunda, ntabwo naba ndahangaha. Umugoroba wose iyo ugiye koga mukanya tuve koga. Ariko se niba mbizi icyuya, yareba, urabizi ni umusiporutifu, reba nyine mba nshyushye, kandi urabizi turi Urashuka n'ahangaha agashuka none. Ntabwo. Mbona we songa libala. Ngaho hagarara, urumva? Bambabarira. Reka ngaho hagarara aho se, reka ngere urogo maze nanjye urindire. Ndaza gusambana uzanga mu gipangu. Aha mana we, reka nkubwize ukuri, wa mugore we, umaze kwigira ishyano. Hari igihe nzarakara nkukore mu kanwa. Wagerageza se, wanyegera? Hari igihe nzakora mu kanwa nk'uru rurimi, ibifumbi ikubite hasi. Bigerageza. Ariko urashaka kumfungisha? Nyine bigerageza. Harya ngo mwemerejwe imbere sha. Fata ibase ujye koga umwanya, amagambo maremare. Ngaho hagarara se maze ngira amahoro, singiriye douche, hagarara maze Terura ndaba unkurikirane. mpagaze. Ndeba. Ndaza gukontorora. Wa ukontore se. Ubusambanyi bwawe ko mbuzi. Ariko ubu ninjye mugabo usambana muri uyu murenge? Funga. Ese ubundi reka nkubaze, wa mugore we. Nk'iyo ubyutse. Uretse nyine gato, nanjye nsubiza. Ceceka. Muri Bibiliya ninde muntu warongoye umugore umwe? Adamu na Eva. Adamu yabanje arongora umugore witwa Lilite. Amaze kurongora Lilite, nyuma ya Lilite arongera arongora Eva. Ushyiraho sogokuru w'abemera Aburahamu, yarongoye Sara, arongera arongora n'umujakazi we. Ushyiraho Salomo, yarongoye abagore 1001, harimo n'abatazi. Ninde mwami warongoye umugore umwe? Ninde muntu wanditse muri Bibiliya? Muhamadi, sogokuruza w'abasilamu, yarongoye abagore bangahe? Watira amaso. Ninde muntu? Dawidi yarongoye abagore bangahe? Ninde muntu wo muri Bibiliya warongoye umugore wa mugore? Reka nkubwize ukuri, ubundi ufunga imboro njyana n'iyawe ko ari iyanjye. Ikibazo. Mfite ikibazo siko witeruye. Agasambanyi. Buno ni buno, ituba ni ituba Wampaye se? Reka nkubwize ukuri we, chunga sana petit. Ceceka aho ngaho. Chunga sana wewe. Kugera mu usije cyumba mu gihe bimeze nabi. Ako Ukaba utamfasha, aho ugasohoka gusambanya. Ukuri kubera urukundo ngukunda, sibyo? Basi reka ngende wishimye se, ntabikoreye hano mu rugo, sinanabikoreye najya n'i Nyamirambo, najya n'i Remera, najya n'i Butare, ubuse najya njya no ku kazi nkabikorera. Nk'inkoko kandi twajya mu cyumba njyewe. Ubu nibwo ukimenya ko Mbona we songa libala. Uragenda, ariko urakoze buriya ndakubonye. Kandi buwerekeze. Ndakubonye n'umbonye. Kandi buwerekeze. Uretse reka ngende sha. Turogana sindi umugore wawe. Mbona we songa libala uboyeye. Wa mugore, ubu ugiye guhagarara ku muryango wa douche kugira ngo ukunde unkontorore? Reka. Weya, nawe jya wiyubaha, jya wizera umuntu. Ako se ninjira ugiye guhagarara ku muryango wa dushe wagiye Songa libala. Man, ngaho uhagarara turebe. Sha, yinjira uvane imbuto aho ngaho, yinjira we. Abagore twamenye ubwenge. Ariko kuko ubwo wanze kunyizera urahagaze, ngaho uhagarara da, nzaba ndeba. Wakwinjiye. Ngaho wakomeza uhagarare, ngaho cunga we, cunga ujye no ku kazi ujye uza umperekeze, uraba cunga mwana wa mugore, ngaho. Ese ubu isabune wayizanye? Isabune wayizanye? Mbona we songa libala oboyeye. Mbona wewo.